Mwaramutse. Tariki 23 z'ukwezi kwa munane umwaka wa 2026. Ibitero bikomeje kuvuza ubuduha ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo by'umwihariko mu gice cyegereye Minembwe. Urugamba rukomeye FARDC yatangije yanze kuruhagarika, ahubwo ikomeje kwerekana imbaraga zayo za gisirikari ikoresheje ibitero byo mu kirere n'ibitero byo ku butaka. Bati olingate muzange cyangwa se muzemere uko biza kugenda kose nuko M23 igomba kuzamanika amaboko uduce twa Repubulika Iharanira Congo tukagaruka ku butaka cyangwa se kagaruka mu maboko ya FARDC. Ibitero za drone za FARDC na za bombe byoherezwa na missile cyangwa byoherezwa n'ibisasu biraswa n'imbunda ndende mortial. Ndakubwira uburyo zagabwe ku bice birimo 23 nicyo FARDC ivuga muri bino bitero bikomeye cyane zagabwe kuri 23, igihombo zateje ibyo bisasu cyangwa se ibyo bitero nyirizi nuko byose bingana n'uburyo wakomeje kwishimira cyane iryo terambere ry'ibikoresho byabo ndetse n'ibitero nyirizina bitoroheye M23 aho ngaho muri Minembwe. Ndabigaruka byose uko byakabaye. Sibyo gusa turaza kugaruka biri kuvuga ku butaka bwa Repubulika Congo, ahubwo M23 ku giti cyayo yamaganye ibitero bishya byinshi bya FARDC, ivuga ko bikomeje guhitana abasivile b'inzirakarengane benshi. Ivuga ko ibyo bitero ari bitero bidakwiriye, ari bitero zo kwamaganira kure. M23 ishikanya cyane ko FARDC ikikomeje gushyira imbere ari umutima w'intambara, umutima wo kwica ndetse n'ubushake buke bwo guhagarika intambara. M23 yanongeye kwemeza nayo ibyo igiye gukora ikoreye FARDC nk'igihamya kigaragaza ko nayo igiye gukora ishoka zose maze igakora intambara yeruye kuri FARDC kugeza ku rwego ibice FARDC iteri turutsemo navyo biraza kwigarurirwa. M23 ikabigenzura hanyuma ikaba yijeje umutekano abaturage ba civil bo mu bice byose biri mu kaga kuri ubu ngubu bitewe n'ibitero bikorwa na FARDC. Reka nze tubigemo navyo uko biri kuvugwa. Atari byo gusa ariko nanone kandi biri kuvugwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Congo. Hari itangazo ryasohowe rihuriwe hagati ya FARDC cyangwa se Leta Congo, M23, Amerika, Togo na Afurika Yunze Ubumwe. N'ibiganiro by'amahoro bikomeje kubera Doha cyangwa se byitwa ibzado ariko bikubera Montreal muri Swiss, hasi mu Swiss, aho n'ubundi ibiganiro byawe kuva tariki 17 kugeza tariki 21 aho guverinoma ya Congo na M23 ku buhuza bw'ibyo nk'ubwe haruguru bongeye kuganira ku buryo bwo gushyira mu bikorwa inzira ya Doha ndetse no guhagarika intambara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Congo. Itangazo ryasohowe rihuriweho ndari gusomera, ariko nyuma y'uko umaze kukubwira ibyatangajwe n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bubanyi n'amahanga wagaragaje uburyo bishimiye iterambere ikomeje kugerwaho muri kino kibazo cyo muri Congo n'uburyo ikomeje gushakirwa igisubizo. Nubwo kuyishakira igisubizo mu buryo bw'ibiganiro bikomeje kubera mu Busuwisi ariko byiswe bya Doha, igihugu cy'Ububirigi, igihugu cyakomeje kuvugwa cyane ko kiri gufasha Congo n'ubundi cyongeye kuzamura ukuboko cyangwa se ikiganza yongera gufatanya na Leta Congo, ndetse bahamya neza cyane ko muri buno bufatanye bazita cyane ku by'ingenzi birimo amahoro n'umutekano, ariko hakabamo na politique bishobora kongera kwemeza ko Congo ibona ubufasha buturutse i Bruxelles bikongera kuba imbogamizi ikomeye cyane kuri M23, na cyane yuko amakuru y'ubutasi, amakuru y'ibikoresho byifashishwa cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba bitangwa n'igihugu cy'Ububirigi byagiye bigira uruhare rukomeye cyane muri intambara ndetse no gukomeza umutsi w'intambara. Muri make igituma intambara ikomeza ari imbaraga z'abanyamahanga zirimo. Reka nze tubijyemo dusesengura kamwe ku kandi kubiri kuvuga byose ko zakabaye nta kimwe dusize inyuma. Tuze muri kano karere ibihugu bibanye gute, ese twitega iki nyuma y'ibimaze gutangazwa ku mirwano so bimeze bite? Jewe ndumungu wa Kamanzi w'u Rwanda ngo ikaze cyane ku musozi nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese. Duhere ku mirongo y'imbere ku rugamba ayangana nyirizina ikomeje kubera FARDC, Wazalendo, FDNB n'abacanshuro barwana M23 twirwaniyeho
bashinjwa na FARDC gukorana na Red Tabara, rimwe n'imwe akanabashinja gukorana na RDF ingabo z'u Rwanda. Nubwo ibyo ngibyo byo ntabwo bihamya byigeze bigaragazwa cyangwa se u Rwanda rutigeze rubyemera, ngo M23 twigwaneho no bemere ko ari inkunga babona itutse ku gihugu cy'u Rwanda. Bisa naho ibyo FARDC ivuga atari ukuri, ndetse bibaye ari n'ukuri bisa naho iyo nkunga itabanyuze M23 natwirwa kuko banayihakana, avuga ko iyo nkunga idahari. Rero ngo nta muntu wahabwa umusada ngo nangiza wihakane. Ibyo ngivyo nikomeza kuvuga mu mpaka zishingiye kuri intambara. Bamwe bati muri abandi bati ni muri Amerika, iti muri muvane ingabo zanyu mwe kubeshya. Ibitero bikomeye rero byibasiriye Minembwe hakoreshejwe indege za drone nyinshi. Minembwe ni ibitero vya drone byasenye Burundi birindiro ngo zero ryatwirwa ne Red Tabara M23 batazira RDF mu duce twa Mukoko na Nyamabuguma muri ku Gatandatu nyine tariki 22 Kanama 2026 ni muri kira cyerekezo cya Minembwe. Aya ni amakuru yashyizwe hanze n'abazalendo agaragaza uburyo ngo drone za FARDC zakoze umurimo utangaje, bakabona ibirindo za M23 byari biri indani muri Mukoko n'agace ka Nyamabuguma. Hanyuma ivyo birindiro bagasanga kubitera banyuze kuyo butaka bidashoboka, bahitamo gukoresha indege za drone cyane ndetse na kamikaze drone barasa indani mu birindiro za M23 kuri iyo misozi ibiri, maze birangira ibirindiro byari biriyo byose uko ari bibiri navyo birimbwe zuzuye. Imbaraga za FARDC ubu ngubu zikoreshwa mu kirere ndetse no ku butaka icyarimwe. Akusa kuri inshuro biravuga yuko FARDC yohereje ibitero zayo ikoresheje mu kirere bikarangira bageze mu ndoro za M23. Aho M23 yatunguwe no kubona ibitero bitunguye neza kuri ubwo butaka, maze nayo igatangira gushaka uburyo yakikinga ibindi bitero bishobora kuza, ari nako batekereza uburyo bwo gutangiza nabo intambara yo guhangana na FARDC, bakubita aho ibyo bitero bituruka kugira ngo bidakomeza kwica benshi masikare ba M23. Ku Gatandatu tariki 22 Kanama 2026 habaye imirwano ikomeye mu duce twa Mbukuma, Lusuku, Aboela na Angalu hagati ya wazalendo n'iro ryatwirwaneho M23. Muri no zerekezo za Aboela amakuru yemeza yuko hagabwe ibitero biremereye cyane, gusa imibare itangazwa itangiye gushyirwa kuri réseaux sociaux nuko abasikare benshi ba M23 batakarije ubuzima. Ku ruhande rwa wazalendo havugwa abasikare ajya ku 8 bishwe mu gihe ibikoresho bitari bikeya byatwitswe ku ruhande rwa position ya M23. Ariko nanone mu gusubiza inyuma igitero mu gace ka Angalu, amakuru yemeza ko abazalendo batakaje imbunda 6 zo mu bwoko bwa AK47, mu gihe mu bindi byerekezo imibare y'ibi ikoresho byangijwe vya M23 cyangwa se byatakajwe nabyo ntabwo gigeze bivugwa. Bisa naho bikiri ubwiru cyangwa se bitari byashyirwa ku karubanda neza ngo amakuru amenyekane ku igitero cyagenze. Gusa abakurikiranye uko imirwano irimo kuba bahamya neza ko M23 kurwana isa n'iyegeza mu gice cy'uburengerazuba ariko igana epfo kugira ngo irangize iterabwoba rero rya FARDC na wazalendo, mu gihe wazalendo na FARDC nabo bakomeje gufunga inguni nyinshi cyane uturutse mu gice cya Ngulube kugira ngo barinde ko M23 yaza gutera muri kara karere. Rero ibyo bitero bifatanije na byo mu kirere byagabwe kuri Minembwe byongera guhamya neza cyane ko akarere ka territoire cyangwa se igice cya Fizi ukongeraho Minembwe nyirizina nta mutekano buzuye ubu ngubu uhari, batize umutekano bya nyabyo kuko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi bitero bya FARDC birimo kuza. Nyuma ko hari hakomeje kugaragaza amashusho yashyizwe kuri réseaux sociaux agaragaza Lance Kanyuka hamwe n'abandi basikare ba M23 bagaragara ku misozi itandukanye muri Minembwe ndetse no kwishimira cyane ko iyo misozi igenzurwa nabo, ari nako bamagarira abaturage b'abanyamurenge bari mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi kutahuka bakaza kubaka Kongo kuko ngo umutekano ngubu ari wose nta kibazo. M23 nayo yahamije neza cyane ko ari ibitero bikomeye cyane byakozwe na FARDC irabyamagana, garagaza neza ko bino bitero bikomeje gukorwa na leta ya Kongo n'ingabo za leta ya Kongo ari bitero byica abaturage b'inzakarengane, ndetse ko ari bitero bagaragariza umuryango mpuzamahanga ndetse n'abakongomani bose muri rusange ko ari bitero bibangamye, ko mu gihe M23 yabifashe icyemezo cyo gukora igitero cyo kugira ngo basubize inyuma ivyo bitero byaba atari uburyo bubi ahubwo byaba ari uburyo bwiza bwo kugira ngo amahoro aboneke. Muri make nko gutanga umugabo kwa M23 nimwitegereze neza murebe ngo ni bande bagaye ibitero bitandukanye ku butaka bwacu, ni bande bateye abaturage kugubwa nabi. Nimba ari FARDC ubwo ibikorwa byo kwasubiza inyuma
ni ibikorwa bitagatifu, ni ibikorwa byumvikana, ni ibikorwa bikwiriye. Ibi M23 akunze kwivuga inshuro nyinshi nubwo ko ibitero bikomeye bya FARDC by'umwihariko byo mu kirere ndetse n'ibyo ku butaka atari ibitero byiza byababwe ngo byagabwe kuri position za gisirikare, kuko abasirikare bo urupfu ku rundi bari ibintu byumvikana nyewe warabihigiye, ariko iyo bigeze ku basivili byabaye ibyaha by'intambara. Burya abasirikare uzumva ngo hishwe abasirikare 100 ingahe, aho kumva birangira aho ngaho nta nkurikizi yazo. Nyine nuko bose baba bariyemeje kujya ku murongo w'imbere ku rugamba, kandi bivuze ibintu bibiri: gukomereka, gupfa no gutsinda, ibintu bitatu. Hanyuma rero ku ruhande rw'abasivili rwo rugomba kurindwa mu ntambara, hari amategeko arekinira abasivili mu ntambara. Rero bagabwe ibitero ngikaga kwa civil 23 yigita genocide, ndetse igomba kubirwanya ku buryo bwuzuye. Hanyuma rero nkuko bigarukaho na 23 mu itangazo yashyizwe hanze na Alliance Kanyuka yagize ati: kuri wa gatandatu itaki ya 22 Kanama 2026 isaa 6 z'ijoro n'iminota 10 ingabo zuriho z'ubutegetsi bwa Kinshasa zagabye ibitero by'indege zikoresheje indege zitagira abapilote za kamikaze ku duce dutuwe cyane twa Mukoko ndetse na Nyamabuguma mu bice bya Minembwe. Uribuka ko wazarenda yabanje gutangaza ko utwo duce badukubitiyemo position za M23 bakazirimbagura. Yego ni mu byibuka ibyo tumaze gusoma mu kanya. Position za M23 ziri mu gace ka Mukoko na Nyamabuguma bazigize intabire, bivuze ngo nta cyasigaye gihagaze. Niko FARDC na wazarendo bahise batangaza nyuma y'icyo gikorwa bakoreye muri Minembwe. M23 no guita isori itangazo ryayo yavuze yuko utwo duce atari position za M23, ahubwo hari ingo zituwe n'abaturage. Nugatsinga babisesengura gutya. Ubundi byabimariye iki FARDC kurasa mu bice bituwe n'abaturage? 1 2 3 igisubizo ni ntacyo. Gusa icyo byabivuze ubwo na M23 kwa rukwica inzira karengane z'abanyamurenge bashinjwa ko atari abakongomani barimo kubaburagiza ngo bave ku butaka bwa Kongo. Niyo cyo nyine cyaba cyumvikana muri ibyo bitero byateye mu ngo zituwe n'abasivili. None ikibazo, Nyamabuguma na Mukoko haba hari position za M23 bizari gutuma FARDC igaba igitero kuri izo position kugira ngo izirimbure, deko n'amategeko y'intambara bibemerera. FARDC na wazarendo ravuga ngo yego hari position ebyiri za M23, kandi izo position zigamije kuza gutera icyugazi FARDC. Niyo mpamvu izo position zagabwe igitero na FARDC bakoresha indege zitagira pilote. Nose kuraswa kwa position za M23 byaba ari M23 binyuze kuri Alliance Kanyuka bitiriye ibice byituwe n'abasivili benshi. Bamwe bavuga yuko izo position urebye ahantu zari ziri atari kuri cyane y'ingo zituwe n'abasivili, ari bugufi cyane, ariko atari mu basivili nyirizina. Uzakibazwa uburyo nanone izo position niba koko ibyo FARDC bwa rizo zarashwe M23 yita izikabyita kara abasivili bishwe, mu gihe zaba ari position za M23. Akibazwa byenda abantu bakomeje kwibaza ngo none M23 ya position za mu maturage y'abasivili kuri yo ziratwe n'abasivili bigenderamo. Ibyo nabyo byari ibya by'intambara. Abandi bati ntago ari byo. Abandi bati kurande rwa Leta Congo bati ni bisanzwe ko M23 bikoresha. Mu gihe amashusho yigeze gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ambulance yo muri Kivu Amajyepfo ishyirwamo drone bakayijyana hagati y'ingo z'abaturage, agakurikizamo drone. Bamwe bahise bavuga bati mu gihe buri hagurutse igitero cya FARDC kije guhana iri ambulance bakayirimbura, bakarimbura nabwo abasirikare hagati mu ngo z'abasivili, akagira ibishashirwa ku basivili cyangwa se ku ngo zihegereye. Nibyabyitwa ko FARDC yaje kubiba urupfu mu basivili. Abandi bati none yo kuki yabigiye kurasa kuri ambulance besubone. Abandi bati kuki M23 yabikoresha mu bikorwa bya gisirikare. Kugeza ubu ngubu ibikorwa byo kwica abasivili muri Kivu Amajyepfo muzakunda kumva imiryango mpuzamahanga isa nayo itabivugaho, ariko kandi nanone M23 ivuga ko zabaye. Bagenda kuki kugira ngo batavuga ko hari ubwicanyi bwakozwe na FARDC yibasiriye aba inzakarengane z'umwihariko muri bino bitero. M23 ikomeza igira iti ibisasu byateje urupfu rw'abaturage ndetse byangiza ibikorwa remezo by'abaturage cyane muri ibyo byerekezo bya Kivu y'Amajyepfo, ngo ni ibisasu byateje urupfu rwinshi ku baturage b'inzirakarengane kandi binarangira byangije ibikorwa remezo byo muri Kivu y'Amajyepfo. Bivuze ngo FARDC irashinjwa ibyaha by'intambara byibasira inyoko muntu, abasivili muri rusange. Kuko niba barasa mu bice bituwe n'abaturage bakanasa ku bikorwa remezo bya gisivili, ibyo bwabyo bigize ibyaha by'intambara ndetse bikwiriye kwamaganirwa kure. Hanyuma ariko nubwo bivugwa gutyo, FARDC yo ihamya neza cyane ko ikikora ngaro kwirukana position cyangwa se gusenya position za M23, position bita ko ari iz'umwanzi batazira kuba iz'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda muri Congo, kandi bakavuga yuko agomba gukomeza kuri ibitero bikomeye kuri izi ngabo za M23 kugira ngo bazihagarike mu cyerekezo cya Kivu y'Amajyepfo.
gusa ngiye bari kurwana ni nabwo nanone muri Swiss hari kubera ibiganiro bikomeye hagati ya 23 na Leta Congo ku buhuza bw'abahuza batandukanye kugira ngo ari uburyo intambara muri Congo bayishyira akadomo. Lawrence Kanyuka asoje ibiganiro bise cyangwa asoza amagambo agira ati AFC 23 ishimangira ubwitange bwayo buhamye nko kurinda no kwita ku basivile abaturage b'asivile ndetse no gushyiraho umupaka w'umutekano kugira ngo irinde ubuzima bw'abantu kandi ikingire abaturage igitero cy'ubugome bw'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ukurikije amagambo Lawrence Kanyuka n'inzira ya Doha bavuga ko akomeje kuganiraho ntago bihura. Bwana Mossad Balose avuga ko Amerika izakomeza gutanga umusada kugira ngo ibyo bigende neza. Magambo ye nyirizina ibyo yavuze nkuko bizumvise yagize ati nishimiye kubona intambwe yiyongereye mu nama zo ku 17 na 21 Kanama zabereye mu Suisse mu rwego rwo gukomeza gahunda ya Doha yo gushyiraho amasezerano y'amahoro hagati ya guverinoma ya Congo na 23. Ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizakomeza guteza imbere amahoro n'ituze mu burasirazuba bwa Congo no mu karere k'ibiyaga bigari zishyigikiwe na Katari, Repubulika Iharanira Afurika Yunze Ubumwe, Ubusuwisi, Komisiyo ya Afurika Yunze Ubumwe n'abandi bafatanyabikorwa bose muri rusange. Gusa iri tangazo rihuriweho hagati y'impande zose riragira riti, reka turisome nge nawe. Ni tangazo yasohoye ku ruhande rwa 23 ruhande rwa Leta Congo ndetse n'abahuza. Riti ku ya 17 Kanama kugeza ku 21 Kanama umwaka wa 2026 intumwa za guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'intumwa za Alliance Fleuve Congo M23 hamwe na leta ya Qatar, Leta Zunze za Amerika, Repubulika ya Togo nk'umuhuza w'umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe, Komisiyo y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika n'Ubusuwisi bateraniye mu Busuwisi kugira ngo basuzume intambwe yatewe n'imbogamizi zabonetse kugeza ubu mu rwego rwa Doha Process cyangwa se inzira ya Doha. Banaganiriye ku nzira yo gushyira mu bikorwa inshingano n'imihigo biriho ndetse no kuganira ku masezerano asigaye muri gahunda ya Doha kugira ngo ashyirwe mu bikorwa haboneka amahoro hagati ya Congo na 23 n'amasezerano ashyizweho mu kwezi kwa 13 Ugushyingo 2025. Impande zombi zishimiye iterambere rikomeje mu ishyirwa mu bikorwa rya Expanded Joint Verification Mechanism Plus AGVM Plus, harimo ishyirwaho ry'ubunyamabanga bwawo n'ubutumwa bwa AGVM Plus bwo kugenzura ku nkunga y'ibikoresho bya MONUSCO bwakozwe ku 20 Kanama imbere y'uko ubutumwa bwa mbere bwa AGVM Plus bwo kugenzura hagarikwa ry'imirwano buteganijwe mu 24 Kanama i Minembwe butangira. Impande zombi zemeranije ku kamaro ko gushyiraho uburyo busanzwe bwo gutangaza ibirego by'agarikwa ry'intambara cyangwa se gutangaza uburyo intambara ishyirwaho akadomo. Impande zombi zemeye gushyiraho uburyo bushinzwe gusuzuma iterambere
no gukemura ibibazo mu gushyira mu bikorwa inshingano n'ibyo byiyemeje nk'uburyo buteganywa n'amasezerano ya Doha. Ati nyuma y'iri suzuma impande zombi zateguye gahunda igaragaza intambwe n'igihe cyagenwe ku biganiro hakurikijwe amasezerano ya Doha, kandi ziyemeje ko habaho ubworoherane n'ubuhanga mu iterambere isanzwe ritangwa n'amasezerano y'igenamigambi. Impande zombi zemeye ko gahunda y'ibiganiro kuri aya masezerano idategeka gahunda y'ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano gusa, ahubwo yongeye kwemeza ko izakomeza ibiganiro bigamije amahoro no gukemura amakimbirane binyuze mu gushyira mu bikorwa amasezerano y'igenamigambi nk'uko Doha Process bivuga. Impande zombi zasangiye inama n'ubufasha ku bijyanye n'inzira y'imishyikirano yubaka no guteza imbere ishyirwa mu bikorwa y'imihigo yafashwe impande zombi. Hanyuma intumwa za Congo n'intumwa za M23 bashimiye leta ya Qatar, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Repubulika ya Togo nk'umuhuza w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, Ubusuwisi na Komisiyo y'Umuryango w'Ubumwe bwa Afurika kubw'inkunga yabo ihoraho mu guteza imbere amahoro n'ituze mu burasirazuba bwa Congo no mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Bati ni byiza cyane ko mukomeje gufasha Congo kugera ku mahoro. Hari ibintu bijya kuri bine ugomba gukurikirana muri bino biganiro za Doha. Ibiganiro za Doha bivuga ibintu bitandukanye, ariko hari ingingo zavuzwe z'ingenzi. Ingingo ya mbere ni CCLF, guhagarika imirwano ku nguni zose. Ingingo ya kabiri ni ugusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abarwanyi. Ingingo ya gatatu kugarura ubutegetsi bwa leta ya Congo mu bice bigenzurwa na M23. Ingingo ya kane ni ukwita ku bamwe mu basirikari bari muri M23 bakaba bashyira ku gisirikari cyangwa se bakafasha gusubira mu buzima busanzwe. Nubwo wumva akenshi inzira ya Doha buri ruhande rwose risobanura ukundi, ariko izagaragaye mu nyandiko ya Doha Process bigaragaza neza ko impande zombi kubishyira mu bikorwa byananiranye, kuko muri zo harimo no guhererekanya imfungwa uruhande rwose rufite, ari nabyo M23 ishinja leta ya Congo kuba yarirengagije gukora mu buryo bwagenwe n'aya masezerano ya Doha, ndetse bikaba bidatanga ngo umusaruro zuzuye ngo ujye byitezwe muri aya masezerano ya Doha nyirizina. Kuba rero Doha Process itashyirwa mu bikorwa mu buryo bwuzuye byongera gutera icyago gikomeye ku butaka bwa Congo. Nk'ubwo bavuze ko bari guhagaranira cyangwa se baganiriye ku bijyanye no guhagarika imirwano, agashyirwa n'urwego rwa GVM+ rukurikirana ibikorwa bya CCLF. Gusa kugeza amagingo aya n'ubwo urwego ruhari bahereye ku kuvuga ko ibitero bimeze ku butaka bwa Congo, kandi so gusa hariya muri Fizi imirwano iri kubera, ahubwo no muri Masisi no muri Walikale hose imirwano iri kuba, no muri Kalehe imirwano irimo kuba. Bivuze yuko nta CCLF igezeho ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Icya kabiri ni akantu bashyizemo ko guhuza na MONUSCO, ingabo z'umuryango w'abibumbye. Ni ikintu benshi badatekerezaho, ariko ngira ngo wongere utekerezeho. Ingabo za MONUSCO zishinzwe gushyira mu bikorwa imyanzuro y'akanama gashinzwe umutekano ku isi ka Loni. Mbere y'ibindi byose, agashami k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano ku isi katoye umwanzuro 2773 ujya no kwibazo byo muri Congo bigomba kurangira. Umwanzuro ugisohoka mwavuze ko ari umwanzuro rutwitse kuri 23. Ni umwanzuro utegeka ingabo z'amahanga kuva muri Congo, wakenshi bavuguza u Rwanda. Ni umwanzuro uvuga ko M23 igomba gusubira inyuma uce bikagenzurwa na leta ya Congo. Ni umwanzuro ugomba kuvuga yuko imitwe yose igomba kwambura intwaro. Ni umwanzuro uvuga ko usugire bwa leta ya Congo ari navogerwa mu buryo bwuzuye. Kabone nubwo uwo mwanzuro uvuga ko bamwe mu bakongomani barizwa mu mitwe bagomba gusubiza mu buzima busanzwe, ariko ni umwanzuro udatanga icyerekezo kizima kuri 23. Ukurikije icyo 23 ivuga ko irwanira, ukurikije usonoro by'urugamba M23 ivuga ko irwana, uyu mwanzuro 2773 ntacyo ushyigikiramwo M23. Buryo bavuga ngo harimo isinzi ya M23 muri ibi biganiro cyangwa se muri uyu mwanzuro wa 2773. Hanyuma haje kwa undi mwanzuro 2808 waje kwemera MONUSCO gukoresha imbaraga za gisirikari mu gihe habonetse ukunyuranya k'uyu mwanzuro 2773. Uko 2808 n'umwanzuro wongera kwemera leta ya Congo gukorana na MONUSCO, muri make yongera kwemera MONUSCO kwa gutaka bwa Congo mu gihe kingana n'umwaka, ariko hangana n'imitwe y'inyeshyamba ikomeje kubiba intambara ku butaka bwa Congo. Ibi ngibi nibyo benshi bahise bavuga ko MONUSCO ishumurijwe M23. Gusa kuva icyo gihe byavugwa
M23 irahangana na MONUSCO. Gusa ariko iyi MONUSCO nanone ikaba yarahawe ugufatanya na ADVM Plus kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'agahenge, ari nabagomba kujya bagenzura ibice bavuga ngo bisizwe na M23 cyangwa se FARDC. Nk'ubwo baravuga yuko bategerejwe muri Uvira kujya aribo bagenzura Uvira, FARDC kugenzura Uvira, ari kugenzurwa kwa MONUSCO muri Uvira, bashimanya cyane cyane ko usugire bwa Leta Kongo ari ntavogerwa, bavuga yuko M23 twezwe mu rindi n'abanyamahanga. Ubwo ntawumva icyo bivuze. Bivuze ko nk'ubundi bari mu kwakwa Leta Kongo uko byagenda kose. Nako bigiye kugenda muri Minembwe, ndetse ho intumwa za mbere zageze mu Minembwe, bagomba kugenzura umutekano muri Minembwe. Ibyo byose kabisha kurangira n'ubundi ibyo byose mu makumyabiri 23 bidahise bijya bandi mu biganza bya FARDC mu buryo bwuzuye, bikabanza byajya mu biganza bya ADVM Plus na MONUSCO, ariko n'ubundi inzira ariyo ngiyo kuzasubiza mu biganza bya FARDC ibyo bice binyuze mu masezerano yashyizweho umukono. Kugeza amagingo ya rero hitezwe bya bintu bitatu maze kukubwira. Icyambere ni ukureba nimba CSLF cyangwa ceasefire yitabwaho cyane cyangwa se imirwano igaragara mu buryo bwuzuye kuri front line zose. Icya kabiri ni cyo 23 isaba uburenganzira bwayo nimba bazabuhabwa. Icya gatatu ni ibijyanye n'u Rwanda rukomeza kuvuga yuko FDL ikiye gutaka bwa Kongo bitazumvikana neza uburyo u Rwanda rwavana ingamba z'ubwirinzi zarwo ziri ku mipaka. Gusa iyi FDL Leta Kongo isa n'iyateguye nanone undi mushinga wo kwirangiza bitanyuze mu gisirikare, ndetse bari bamaze iminsi yo gushaka bimwe mu bihugu bishaka kuzakira FDL, ariko amakuru yatangiye guhwihwiswa avuga ko Tanzania yaba yaremereye Kongo ko bazakira FDL. None ubundi bwa wagiye kure y'igihugu cy'u Rwanda nabo benshi mu masese bavuga ko n'ubundi nta hantu bizabivuye ntaho byabigiye, ari Tanzania, ari Kongo, ari Burundi, none byose hanze bihana imbibi n'igihugu cy'u Rwanda. Kwizera umutekano mu gice cy'uburasirazuba bwarwo n'igice gito cy'amajyepfo cya Tanzania gisanzwe ikora bafitanye n'imishinga ikomeye cyane irimo inzira za gari ya moshi n'ibindi bikorwa bitandukanye. Ibi rero bikabishimangiye cyane ko n'ubundi ntaho FDL yabivuye ntaho yabigiye, niko mu masesenguzo zemeza. Rero kugeza ubu nubwo inzira ya Doha igaragara neza cyane ko hari ibiganiro bikomeje ndetse bakagenda bafata ibyemezo bihuriweho, umusaruro wabyo akenshi ugaragara ko ari hafi ya ntawe. Nawe tekereza ibiganiro byabereye, ariko n'ubundi icyo baganira kimbere cyane ari guhagarika imirwano, ariko imirwano aho gihagarara igakomeza. Ubu ngubu M23 dekarara intambara ishobora kuzagira Lubumbashi mu gihe FARDC ne dekarara intambara yo kwigarura Minembwe, Pweze, Dolu, Sankuku, ukomeza kuzagira mu bice bya ruguru. Ngo ndavuga mu bice bya Ruhinja, za Kamanyola ndetse na za Ruvunji, Rubarika. Ibice byose akagenda byigarurira kugeza barangije kiva amajyepfo yose kwigarurira ndetse kiva amajyaruguru. Ubwo impande zombi zigutegura intambara biganiro kategura amahoro, komeza kwibaza nimba ataragakino. Kugeza ubu Leta Zunze za Amerika zacyari ku ruhande rwa Leta ya Kongo, na cyane cyane ku masezerano basinyanye ajyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ndetse umwaka bari bihaye gutangira mu bikorwa ushobora kurenga bitewe n'intambara itomeje kuba gutaka bwa Repubulika Iharanira Kongo. Gusa ariko bishobora kuba bibi cyane ku ruhande rumwe cyangwa se urundi, mu gihe Amerika ibonye neza ko bari kubatinza mu gushyira mu bikorwa ibijyanye n'ubucukuzi bw'ubutare bw'amabuye y'agaciro bumvikanye na Leta ya Kongo, bikabasha guhita birangira M23 bayishumurije ingabo. Gusa ko n'ubundi ngo basa n'ababikoze mu ibanga, niba ibiganiro ari maonesho, kuko Eric Prince uba yarageze ngo muri Kongo nawe akitega yuko amahoro azaba amahoro ku buryo bwuzuye, bishobora kuzatera intambara ku buryo budasanzwe. FARDC nayo ikaza ifite imbaraga nyinshi muri rusange muri iyi minsi birimo guhinduka cyane, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo muri teritwari ya Fizi. Niho urugamba rurimo kubera cyane na cyane ko FARDC yemeza ko kano gace kuberamo intambara kugira ngo barebe ko bakisubiza ibice bambuwe na M23. Wa gatanu rero havuzwe imirwano ikomeye niyoroheje mu duce twinshi tw'agace ka Fizi, teritwari ya Fizi nyirizina. Nkuko amakuru atuka muri gace abivuga, imirwano yagaragaye cyane cyane mu misozi miremire ya Abwale, cyane cyane mu gace ka Mbukuma. Nkuko zemezwa utu duce hagiye kumvikana urusaku rw'imbunda ziremereye ndetse n'imbunda zoroheje, by'umwihariko mu gace ka Abwale abaturage bagiye kumva bakumva iturika bibaye byinshi, bamwe bagashya ubwoba batazi uko bigenze. Mu gihe nanone hakurya nanone muri Mbukuma indi mirwano yongeye kumvikana kabwego ruremereye. Ni mirwano yaje mu buryo bwa gitombuko nkuko zemezwa
amakuru yakusanijwe ku butaka avuga ko ibisasu bikomeye by'imbunda byumvishwe mu gitondo cyose kandi imirwano ikaba igikomeje n'amagingo aya. Ku munsi wo kwa gatanu imirwano irimo kuba kugeza kuri uyu munsi, none imirwano ikaba igikomeje ubwo butaka, aho barwanya FARDC ndetse na wazalendo barasa mu birindo bya M23 gusa M23 negiti basubiza ivuga ngo ntabwo dushobora kubihanganira, mwebwe mukomeze gukora ibitero mwenyine, ahubwo turahangana. Umurongo w'imbere abashyigikiye Congo wazalendo kimwe n'abandi barwanyi bakomoka mu karere ka Ngulube bari ku rugamba rwo gukumira inyeshyamba za twirwana na Red Tabara M23 misozi miremire ya Fizi n'Sud Kivu muri Sud bwa Congo. Muri bino bice bano bazalendo na FARDC n'abashyigikiye bose babonye yuko ngo M23 hari inguni yatangiye gucamo ya Ngulube uturutse mu bice bya Minembwe, ku buryo ngo iryo tsinda rya Ngulube barebye nabi M23 inyuramo igahita igenda kurangiza position eshatu za FARDC ziri mu cyerekezo. Ibyo rero kaza kurangira bahuye n'uva guseka mu kurinda rezo position. Abwale ahise abera urugamba ruremereye nka kamwe mu duce wavuga ngo nk'inguni y'ingenzi kuri M23 yerekeza mu bice birimo FARDC, kandi ikaba n'inguni y'ingenzi cyane mu gufunga inguni badashaka M23 iturukamo ku ruhande rwa FARDC. Niho imirwano yahise itangira rero kuri ubwo buryo wazalendo na FARDC bakoreshoka byose ngo hangane na M23 cyangwa se ngo bagarike M23 itabageramo. Gusa byaje kurangira koko bamwe mu basirikare b'M23 babaye nk'abasubizwe inyuma kubw'ibyo bitero. Dukurikije amakuru atangazwe, igitero gihuriweho cyari kuba ngo cyatangijwe ku bice bitatu by'ingenzi by'akarere, hari agace ka Rusuku, agace ka Buwale na Angalu. Ngo FARDC itaza gukoresha imbaraga ziremereye cyane, hari ibice byinshi ubungubu biri mu maboko ya M23 cyangwa se biri munsi y'imbunda ziremereye birimo kuraswaho cyane, nicyo byaje gutuma rero FARDC na wazalendo bakoresha tekinike zose bafite n'ubushobozi bwose bafite bakarinda ko izo bice byabo byagabwamwo intambara bakisanga bari mu kangaratete. Rusuku nagace n'ubundi katari akavuanga cyangwa se atubwambira umvisha imirwano isa nk'ikwerekeza, kuko M23 igeze guteguza cyane cyane ko itu dusozi natwe tuzafanwa mu nzira. Wazalendo na FARDC n'abarakanira ntabwo bizijya badutakaza burundu, ibyo ntabwo bizijya bikunda. Imiterere y'umutekano mu misozi miremire y'uburengerazuba bwa Fizi iracyari ihungabana rikomeye kugeza ubu, na raporo yemewe yerekeye igihombo cy'abantu cyangwa se byangiritse ku bikoresho byaba byavuzwe n'uruhande rumwe cyangwa se urundi muri kino gikorwa cya gisirikare. Gusa kano gace ubwo nuvuga ngo turutse mu gice cya Mwenga Itombwe ugana muri Ngulube, imirwano ikomeje kuhabera ngo ni imirwano iremereye. Muri kino gitero bwa mbere ntihageze havugwamo ikoreshwa rya drone, gusa ngo ibunda birasimizinga byagiye bikoreshwa biva ku FARDC burije amasasu menshi kandi rwa M23. Nimba ari ikintu gikomeye cyane gikomereye M23 ni ukutagenzura ibyo byerekezo, kuko kutabigenzura yongera gutanga uruhushya kuri FARDC kuba bateza umutekano muke muce bya Minembwe mu cyerekezo cya Gakenge ndetse n'ibindi bice bitandukanye, na cyane cyane ko l'enfant ituruka muri Fizi na Baraka izamuka neza kanya muri no bice yerekeza muri Mwenga Itombwe, kandi ubwo ukabahengamiye ku ruhande rwa Minembwe, buryo Minembwe utaba wizera umutekano wayo, kuko izi nzira ziri mu maboko ya FARDC zaba zitumye umutekano wa Minembwe utagerwaho mu buryo bwuzuye, mu gihe nabo abarwanya FARDC babifuza kuhagarika Minembwe. Biravuga ko M23 yerekeje ariko muri Hombo ikarasa FARDC iturutse muri Kale kugira ngo barinde cyane cyane izinda ry'ama FARDC uturutse Hombo. Ni mu gihe ivuga ko Hombo haturutse abasirikare benshi baje gufasha FARDC ku buryo bukomeye. Ni iki kuvuga? Ni intambara ikomeje muri Sud bwa Congo, aho ihuriro rya M23 rishyigikiwe ngo n'u Rwanda niko bavuga abakongomani rikomeje kwagura ubugenzuzi bwaryo nubwo hashyizwe itegeko ryo guhagarika intambara, ariko ntabwo iyo tegeko ryubahirizwa, ahubwo aravugwa ibitero bikomeye cyane bikomeje gukorwa n'abarwanyi ba M23 ngo hagarike FARDC. Ni ibitero biza giturumbuko kandi ibitero biremereye cyane. Nkuko amakuru menshi aturuka mu gace abivuga, inyeshyamba zigaruriye akarere kose ka Ziraro ni muri ni mu gace ka Kale mu Kivu y'Amajyepfo, ni nyuma y'ibitero byinshi byo ku butaka n'ibitero za drone kamikaze windo z'ingabo za FARDC na wazalendo muri Ziraro. Ziraro ni imwe muri lokalite yo muri Kivu y'Amajyepfo mu cyerekezo cya Kale, aho FARDC na wazalendo n'amazi imisi bigaruriye. Kuri ngubu amakuru yemeza ko mu buryo bwuzuye Ziraro yasubiye mu bugenzuzi bwa M23 mumaze kubita harenze ga FARDC no kwirukansa tiki-taka peki-pak kibuno mu maguru agace bakakabarenza
ntagarurwa mbere umvishe ngo Ziraro yarafashwe oya byavuzwe ko Ziraro yafashwe kuva ku munsi ku tariki 18 gusa nkuko byagiye bikurikirana hari uduce duke twe tukirimo Wazalendo na FARDC twa Ziraro kuryo umuntu atari yakemeje ko Ziraro yose iri kugenzurwa na M23 gusa kuri ubu ngubu uburyo bwuzuye ari kugenzurwa na M23 nkuko amakuru abyemeza. Agace Kalemeka nako kari munsi y'ubugenzuzi bwa M23 mu gihe havugwa iterambere ryerekeza kuri Hombo. Raporo zitandukanye zigaragaza kandi ko Remeka yageze mu maboko ya M23 ariko ikazana none iri kujyanirana n'utundi duce two muri Masisi natwo tukugenda twigarura muri Ofamandu twigarurwa na M23. Buretse gato nuraba neza ahantu Remeka iherereye wavuga ko ari kumwegege wegereje Hombo, wavuze ko ari ko nkunzi yazigana muri Hombo, kandi ubwo gufata Remeka bitera icyugazi inzira ya Hombo we kwita agace gasanzwe yite nka transit road cyangwa se inzira inyuzwa mu bikoresho bya gisirikari n'abasirikare benshi baturuka muri Walikale baza muri Kivu y'Amajyepfo bajya muri Nyabantu, Kabuzibiega, bamanuka bakagera mu bice bya Mbayo naho nyine nanone muri Kalehe batanga renfort ku basirikare ba FARDC ndetse n'Abazalendo. Kwa rero aka gace ka Hombo kakatakwa na M23 byaba ngombwa M23 gafata nuko M23 cye connexion ya Kivu ya Majyaruguru na Kivu y'Amajyepfo kwa kwa FARDC inzi kabisiga yari imwe rukumbi inyura Shabunda ubututse muri Kindo, mu gihe izindi nzira zose byabigaragaje neza cyane ko M23 zigenzura, kandi ibi ushobora guhita bitera icyugazi nanone n'ikibazo kuri Walikale kuko nayo ubu ngubu itangiye kuzirwa ku rwego rudasanzwe na M23 kuri